Shalom, Cristo Gesù acquisque. Che cardio sa. Avanti qui. Risumo cyangwa kuri YouTube kugira ngo dufatanye kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri iki cyumweru buri wese mu mutima we aribuka abo yabuze, aribuka abagiye nta mpamvu, aribuka ibyamugoye, aribuka umunsi w'umwijima wabayeho mu mateka ye. Uyu munsi rero twifuje kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti hirya y'urupfu. Muri kumwe na Sœur Immaculée Uwamariya, Mubikira mu Bernardine, nkaba ndi Kansi. Ndabifuriza mbere na mbere ibyishimo bya Pasika. Muzi yuko Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye hashize igihe gito cyane Pasika ibaye. Twari mu cyumweru cya Oktave ya Pasika. Nakunze kwibaza impamvu uwo mwijima wabundi iki gihugu cyacu kandi turi mu byishimo bya Pasika aho duhimbaza urupfu n'izuka bya Kristo. Nyamara naje kwiyumvisha ko iyo Pasika ari yo yonyine ishobora kumurikira ububabare bwacu. Uramutse ubabaye udafite Yezu, ukababara uri wenyine, ukaguma mu mwijima, waheranwa n'agahinda. Ariko ibyishimo bya Kristo wazutse nibyo bituma duhagarara mu kwemera tukavuga ngo no hirya y'urupfu ubuzima burakomeza. Kuko Kristo ataheze mu mva, ahubwo ku munsi wa gatatu yazutse, niyo mpamvu twemera ko ubwo buzima bwe abuha abamwizera bose. Muvandimwe rero unteze amatwi, wahuye n'ibyago bikomeye, wahuye n'umwijima, wahuye na Sekibi, ndetse wibaza n'ibibazo byinshi. Wibaza impamvu ibyo byose byakubayeho. Wibaza impamvu ari nawe byabayeho. Wibaza impamvu Imana yasinziriye igaceceka. Niyo mpamvu uvuga uti ese Mana wari he? Iyo Mana ishobora byose kuki yacecetse? Iyo Mana iri mu ijuru ifite ububasha ikagenga amahanga kuki itadutabaye? Reka tuyibaze aho yari iri. Mana wari he? Iyo Mana reka igerageze kudusubiza buri wese wenda aramenya aho yari iri. Mana wari he? Icyo ni ikibazo umunyarwanda wese yibajije. Icyo ni n'ikibazo n'uyu munsi ukibaza. Icyo ni n'ikibazo umukristu yibaza iyo ageze mu byago. Icyo ni n'ikibazo wenda tutarabonera n'igisubizo. Imana rero hari uko yanshubije igira iti nari kumwe nawe nubwo utambonaga. Kubera ububabare bwawe ntiwananyumvaga. Nari nihishanye n'abawe batotezwa. Narimo kwinginga bica ngo be guhutaza ubuzima. Gusa nta matwi yo kumva bari bagifite. Nari kumwe n'abawe ngo bakomeze ubutwari kugera ku rupfu rwabo. Nari kumwe nabo mbashyira data ngo bahoze amarira yose y'ibyabababaje. Nari mu Rwanda ngo rutazimira kandi ndukunda. Nari kumwe n'umwe wakugiriye neza kuko ni njye wabimushoboje. Nari mu banze ubuhemu kugera ku ndunduro. Nari mu bubabare bwawe ngo tugumane.
nari kumwe nawe ndakurokora n'ubu ndacyahari nubwo hari igihe utabyemera ngwino usange nkuruhure uyu munsi niwumva ijwi rya Yesu arakubera byose aragusendereza kandi umugisha we urakabaho bavandimwe rero ngaho aho Imana yari iri uko nagerageje kubyumva roho w'Imana yabinyumvishije ntaho Imana yari yagiye yari hari ahubwo uyu munsi dusabe iyo Mana itwumvishe ko yari hari itwumvishe ko igihari kandi twumvishe ko izahorana natwe Yesu Kristo aje kuri iyi si ntabwo yigeze asezeranya abigishwa be n'abamukurikiye ubuzima butagira ikibazo cyangwa utagira ikigeragezo ahubwo yaratubwiye ngo nzahorana namwe iminsi yose kugeza igihe isi zashirira ngicyo ikidutera kwizera n'uyu munsi tugakomeza twizeye kuko tuzi ko nyagasani ari kumwe na buri wese kandi ko aduha imbaraga no mu byatubabaje no mu bitugoye tukagumana nawe wakwibaza ese muri ibi bihe bikomeye byo kwibuka abacu kwibuka inabi bagiriwe kwibuka ibi byose byakorewe muri iki gihugu cyacu dukunda twakwitwara dute reka duhite ku ijambo ry'Imana turebe amateka ko hari n'abandi bagize ibyago kandi nta ruhare babigizemo mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli umutwe wa gatatu umurongo wa 17 kugeza kwa 18 tubonamo abasore batatu bakundaga Imana banze gusenga ibigirwamana basuzugura umwami Nebukadinetsari ararakara arabatumiza abarakariye cyane ndetse anabakangisha ko bagiye kwicwa n'umuriro kuko bagiye kujugunwa mwitanura abo basore nubwo bari imbere y'urupfu ntabwo bari bafite impamvu bari bafite ubwoba suko urupfu rutari rugize icyo rubabwiye ahubwo nuko uwo bemera asumba urupfu uwo bemera niwe mbaraga zabo uwo bemera niwe byiringiro byabo iyo mpamvu babwira umwami bati shobuja niba Imana dukorera ishobora kudukiza itanura rigurumana ikatuvana no mu nzara zawe izaturokora ariko nitanabikora kandi shobuja uramenye ko tutazakorera imana zawe ngo turamye ishusho rya zahabu wimitse bavandimwe aya magambo arakomeye uri imbere y'urupfu niyo mpamvu ngira ngo buri wese turi kumwe yongere avugurure ukwemera kwe nyagasani hari ibyo nifuzaga gukora hari bimwe wakoze koko bituma nkwemera kandi ngukomeraho ariko nyagasani nibyo utakoze nibikubuza kuba imana ntibikubuza kuba igihangange ntibikubuza kuba umubyeyi wuje impuhwe kuko impuhwe zawe ntabwo tuzibarira ku byo wakoze mu buzima bwanjye kuko hari ibindenga simbashe kubyumva aba basore rero beretse umwami Nebukadinetsari ko n'imbere y'urupfu bakomeje kurangamira kwizera kuramya kwiringira uhoraho bandimwe iringire uhoraho mu byago byawe umubwira uti ndakwizera uyu munsi twahuye ari umunsi w'impuhwe z'Imana mureke twongere dusabe Yesu umunyampuhwe
aze mu buzima bwacu atwumvishe izo mpuhwe z'Imana, maze ahagiye kwinangira ahashyire ukwemera. Mu gitabo kandi cya Yobu, Yobu tuzi twese, Yobu wahuye n'ibyago bikomeye, Yobu wizeraga Imana kugeza aho Sekibi imugirira ishyari ikabwira Imana iti impamvu Yobu agukunda ni uko ntacyo abuze, atunze abana beza kandi benshi, afite ubutunzi, afite umubiri umerewe neza. Mbese ibyo Sekibi yashoboraga byose yarabivuze. Hanyuma Imana iramubwira Sekibi iti nguhaye byose usibye ubugingo bwe. Yobu atezwa ibyago byose bimugeraho bisimburana, hanyuma kimwe kikavaho ikindi kikaza. Dore uko rero yabyifashemo. Yobu umutwe wa mbere umurongo wa 20 kugeza kuri 21. Yobu arahaguruka ashishimura igishura cye, yikomboza umutwe arambarara hasi, aramye agira ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa kandi nzasubirayo nambaye ubundi. Uhoraho niwe wampaye, Uhoraho niwe wishubije, nihasingizwe izina ry'Uhoraho. Bavandimwe, reka dusingize izina ry'Uhoraho. Ese hari umuntu waba wari ufite utahawe n'Imana? Ababyeyi wabahawe n'Imana, abavandimwe wabahawe n'Imana, inshuti wazihawe n'Imana. Ese Imana mwaragiranye kontaro y'igihe izaza kubatwarira? Imana ifite ubwigenge bwo gutwara ibyo yaduhaye mu gihe ibishakiye. Ibi byumvikane neza ko Nyagasani atashimishijwe na Jenoside yakorewe Abatutsi, oya. Ariko Imana yandika ibigororotse mu mirongo igoramye. Barabishe ibagororera kuba iwayo, ibahanagura amarira yose barize, ibakingurira umuryango w'ijuru. Ubwo bari babuze umwanya muri iyi si, Imana yo yarakinguye ubu bararirimba aleluya. Bavandimwe, reka natwe twambukane nabo tujye hirya y'urupfu, twe kubareba gusa mu rupfu bapfuye, ngo duhagarare mu gahinda, duhagarare kuwa gatanu mutagatifu, twibagirwe ko habayeho uwa gatandatu, hakabaho na Pasika. Pasika yarageze, twabonye urumuri rwa Kristo. Yezu ni muzima kandi igihe apfuye ngo yageze mu mva maze arazikingura abamwemera bose atambukana nabo. Abacu nabo bibereye mu mahoro, ntabwo bakirira, ntabwo bakibabara, ntabwo bagifite agahinda. Imana yarabahojeje. Yobu umutwe wa kabiri umurongo wa 10 haravuga ngo muri ayo makuba yose umunwa wa Yobu ntiwigeze umutera gucumura. Bavandimwe, muri iyi minsi birakomeye kuba utacumura, ariko najya mbabwire ko bishoboka. Yobu yabuze byose ariko ngo umunwa we ntabwo wigeze ucumura, ntabwo yigeze atuka Imana. Nubwo hari aho yageraga akavuga ati nyagasani uri hehe, nkuko natwe twabivuze, nkuko hari aho yageraga akumva Imana iri kure, ariko ngo ntiyigeze acumura. Reka natwe dusabe kugira ngo muri ibi bihe twoye gucumura, tugumane n'Imana, tugume mu Mana, dutwaze nitubabara turebe Imana. Nagira ngo kandi mbahamagarire
umwitozo ukomeye kandi utoroshye. Uwo mwitozo ni ukwemera kurekura abacu. Rekura bawe. Imana yarabaguhaye none ntibakiri kumwe nawe. Iyo mana ishobora kuguha imbaraga zo kubaho badahari. Iyo mana ihoza amarira kuva kera yahojeje imfubyi, yahojeje abapfakazi babaho batihebye, yahojeje abakene babaho batiba. Iyo mana niyo yaherekeje intumwa zipfira Kristo kandi zipfa zifite ibyiringiro. Nyamara tuzi ko bitazoroheye, zabaye mu buroko, zarakubiswe. Izo ntumwa zarapfuye zishinyaguriwe. Bamwe baratwitswe, abandi barababamba nka Petero bamubambye acuramye. Ibyo byose bitwereka ko kubabara byahozeho kandi bizanahoraho, kuko buri gihe abantu ntabwo bemera kwakira urukundo rw'Imana. Iyo rero batemeye kwakira urukundo rw'Imana, bashobora kubabaza abandi, bashobora guhemukira abandi, bashobora guhutaza abandi. Nyamara uwiringira Imana nubwo yababara ntabwo atezuka. Niyo mpamvu no mu bubabare ushobora gukomeza kugira ukwizera. Abawe rero barekurire Nyagasani, maze nawe wige kubaho utabafite. Kandi nagira ngo nkubwire ko Imana izakubera aho batari. Iyo umuntu agipfusha abantu yumva byose birangiye, yumva nawe yapfuye. Kuko urupfu rutugiraho ingaruka zikomeye, ku buryo wumva muri wowe nta buzima bugihari. Ariko nagira ngo bahamirize ko ni ukuri Yesu azura abapfuye. Hari benshi muri twebwe yazuye aduha ubuzima kandi twarumvaga byarangiye. Ku Mana rero bihora bitangira, kandi n'ahari urupfu Imana ihashyira ubuzima. Barekure barangamira Imana, kandi umenye ko ubuzima mu Mana butazima. Hari igihe iyo umuntu wacu apfuye twumva birangiye, nyamara biba bitangiye. Ngiye mfatira urugero ku mwana uvutse. Iyo umwana amaze amezi 9 mu nda ya nyina, aba yumva anezerewe, aba yumva yishimiye kuba mu bushyuhe muri mama we. Ariko iyo avutse azaba bamutegereje. Ariko kubera ko batazi ibimutegereje, avuka arira. Icyo kikaba n'ikimenyetso cy'ubuzima. Iyo umwana avutse atarira, abaganga bagomba kumenya impamvu atarize, ntabwo biba bisanzwe. Ariko azarira, ntabwo abazi urukundo n'urugwiro bamutegerezanyije kuri iyi si. Natwe rero abacu iyo bapfuye bemera Kristo, bavuka mu ijuru babategereje. Ni umunsi w'impundu mu ijuru. Ni umunsi ijuru ryishima, kuko ababanye n'Imana batashye gitwari. Abacu rero bagiye nk'intwari, Imana ibakire, tubarekurire Nyagasani, maze kandi twemere ko habaho n'urusange rw'abatagatifu, ko nabo badusabira, ahubwo tujye duhurira mu rukundo rw'Imana dusingize impuhwe zayo. Uyu munsi twize tuzirikana impuhwe z'Imana, tumenye ko izo mpuhwe zitagira umupaka. Abagiye batiteguye izo mpuhwe zibatwikire. Abagiye biteguye basize n'ubuhamya bukomeye, izo mpuhwe zibakire kandi natwe zidukomeze. Muvandimwe rero ndagukomeje, kandi nkubwira ngo humura, hirya y'urupfu hari ubuzima. Ibyo utareba si uko bidahari,
abo utareba si uko badahari barahari ariko barambutse ahubwo nawe baragusaba ngo ube intwari kugira ngo umunsi nawe nyagasani azaguhamagara uzagende utaranduye uzagende utaracumuye kuri Uhoraho uzagende utarasize nyagasani uzagende utarigumuye kuri nyagasani. Turasoma kandi ijambo ry'Imana riri mwene muri mwene Siraki umutwe wa 20 umurongo wa 11 kugeza kuri 18. Mwene Siraki umutwe wa 38 umurongo wa 16 kugeza kuri 23. Mwana wanjye ujye uririra uwapfushije utere indirimbo yishavu nk'umuntu washegeshwe uzashyingura umurambo we uko bikwiriye kandi uzakomeze kubahiriza imva ye uzarire uhogore wihondagure mu gatuza umwiraburire nk'uko abikwiriye uzamara umunsi umwe cyangwa ibiri hato batazagusebya hanyuma wihanagura amarira koko rero guhorana agahinda bikurura urupfu kandi umutima ushavuye ucika intege icyago ntigitana n'agahinda nyamara nawakwihanganira ishavu ridashira ntugatere umutima wawe agahinda ujye ukirinda wibuke ko byose bifite iherezo ntuzabyibagirwe ntagaruriro nyakwigendera uwo ntacyo wamumariye kandi nawe ubwawe waba wigiriye nabi sobanukirwa n'icyo akubwira kuko nawe bikureba ejo yari jyewe uyu munsi ni wowe uwapfuye yabonye ikiruhuko akuka ni gahera jya wemera ko agiye. Bavandimwe dusangiye amizero kwibuka uwapfushije ni ngombwa birakwiriye niyo mpamvu mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose dufata uyu mwanya tukibuka abacu tukabaha icyubahiro tukababwira amagambo meza batabwiwe tukabasezeraho tukabashyira indabo tukabacanira urumuri rw'icyizere kandi tugahamya ko turi kumwe nabo ariko mwene Siraki aratubwira ko tutahora turira ubuziraherezo uwawe nagenda ujye ubyemera urire nurangiza wihanagure uramenye ntuzakora icyunamo ubuzima bwawe bwose ntuzahorana agahinda ubuzima bwawe bwose umenye ko abo uririra ubu ngubu bari mu ikuzo ry'Imana. Reka tubisome muri Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 11 kugeza kuri 18. Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 11 kugeza kuri 18. Yesu abonekera Maria Madalena. Maria we akomeza guhagarara iruhande rw'imva arira. Uko yakariraga arunama arunguruka mu mva nibwo abonye abamarayika babiri bambaye imyenda yererana bicaye aho umurambo wa Yesu bari bawushyize umwe ahagana ku mutwe undi ahagana ku birenge. Bavandimwe Maria Madalena yakundaga Yesu niyo mpamvu umutima we wabuze amahoro akazinduka kare kare akajya kumva kureba aho umukunzi we ari.
yo ndetse yanagiye yibaza harahandi mu ivanje batubwira ngo we nabandi yagiye yibaza ngo ikibuye kiriho ninde uri bukiduhirikire. Mariya rero akomeza guhagarara iruhande rw'imva arira. Mariya aririra Yesu, ariko Yesu ntakiri mu mva. Yesu yazutse, Yesu yavuye mu mva, Yesu araganje mu ikuzo, ariko Mariya ararira ahagaze iruhande rw'imva. Nagira ngo nkubwire muvandimwe ngo haguruka iruhande rw'imva. Wenda wambwira uti nge sinashyinguye n'abanjye, ariko umubiri wacu urashanguka ariko uragenda, dufite roho, ntabwo tukiri mu gahinda. Ni ukuvuga rero ngo nubwo abawe baba barababaye, uyu munsi ntabwo barimo kubabara. Niyo mpamvu utagomba guhagarara iruhande rw'imva ngo uhagume urire wibagirwe izuka rya Kristo. Mariya uko yakariraga arunama. Kunama ni ikimenyetso cy'agahinda. Mariya nawe ari mu cyunamo, ararunguruka. Impamvu arunguruka, ubwoba bwamumaze. Ariko aho kubona umurambo, aho kubona ikindi cyacyo cyose, abona bamarayika babiri, umwe ahagana ku mutwe undi ahagana ku birenge. Baramubwira bati mugore urarizwa n'iki? Arababwira ati nyagasani bamutwaye. Akivuga ibyo arahindukira areba inyuma, maze abona Yesu ahagaze ariko ntiyamumenya. Bavandimwe, iyo turi mu gahinda, iyo turi mu cyunamo, kumenya Yesu biragora. Hari abantu bamwe bajya mu magara bakambwira bati Yesu yaradutaye natwe turigendeye. Uyu munsi Yesu arakubaza ngo nawe si urashaka kwigendera, ariko nagira ngo hamwe nanjye, hamwe nawe, ngewe ubwanjye, wowe ubwawe, unyumva wese, abazanyumva mwese, mureke tubwire Yesu ngo twagusiga tugasanga nde wundi ko ari wowe ufite amagambo y'ubuzima bw'iteka. Nyagasani gumana natwe, kandi natwe tugumane nawe. Twagendanye na Yesu inshuro nyinshi ntitwamumenya, kubera ubabare twari dufite, kubera ibikomere twari dufite, kubera agahinda twari dufite. Wenda n'uyu munsi ubabare ufite hari igihe gutuma utabona Yesu. Ndasaba Yesu uyu munsi kugira ngo adusendereze imbaraga ze, tubashe kuzura Roho Mutagatifu. Nukuri buri wese uri muri risengesho abashe kubona Yesu, kuko kubona Yesu biraturuhura. Kubona Yesu bituma twihanagura amarira. Kubona Yesu bituma imitima yacu yuzura ibyishimo, yuzura amizero. Kubona Yesu bituma duhaguruka, tugahaguruka mu mva cyangwa iruhande rwayo tukajya kumuhamya. Niyo mpamvu Yesu abonye ko Mariya Magdalena tamumenye yaramuhamagaye, yaramubwiye ngo mugore, mugore urarizwa n'iki, urashaka nde? Mariya akeka ko ari umunyabusitani. Mutekereze Mariya afite agahinda ku buryo yabonye abamarayika ntacyo byamubwiye, none abonye na Yesu arakeka ko ari umunyabusitani. Aramubwira ati nyakubahwa, niba ari wowe wamutwaye mbwira aho wamushyize maze mujyane. Yesu aramubwira ati Mariya we. Yesu ahamagara Mariya mu izina rye bwite, nk'uko nawe uyu munsi waje muri risengesho
cyangwa uri burikurikira Yesu araguhamagara mu izina ryawe bwite. Ntabwo Yesu ajya twitiranya bavandimwe, buri wese ni ikinege imbere y'Imana. Imana iraguhamagara mu izina ryawe bwite, mu mateka yawe bwite. Yesu araguhamagara mu byurimo byose. Genocide yakorewe Abatutsi yatumye abantu bamwe baba mu mwijima utarangira. Hari abishe bakinangiye imitima, hari abiciwe bagisaritswe n'agahinda, hari abari aho ngaho gusa barebera, n'ubundi bakiri aho ngaho barebera nka bamwe bishe Yesu. Hari abanyamahanga bataremera Genocide. Ibyo byose Yesu arabireba, buri wese mu mateka ye Yesu aramuhamagara. Yesu arakubwira ati mu izina ryawe, nk'uko yahamagaye Mariya akamubwira ati Mariya we. Niwumva ijwi rya Yesu ntunangire umutima wawe. Impamvu Yesu aguhamagara ni ukugira ngo aguhe ubuzima. Mariya yarahindukiye areba Yesu, aramubwira ati Rabuni, aribyo kuvuga ngo mwigisha. Aha ngaha rero Mariya ahuye na Yesu, aramubonye. Hanyuma Yesu ahita amubwira ati ariko ntushake kungumana. Birashoboka ko Mariya amubonye, ibyiyumviro yagize cyangwa se ibimenyetso yagaragaje nk'umugore, tuzi ko abagore bagira imbamutima zigaragara, ashaka kuba yarabwiye Yesu ati noneho ntuzongera gupfa, ntuzongera kuncika, birarangiye. Ariko Yesu aramubwira ati have ntushake kungumana, kuko narazamuka njya kwa Data. Mu yandi magambo Yesu arabwira Mariya Madalena, Mariya ati Mariya, ubu tugiye kubana ku bundi buryo. Twajyaga tubana tugasangira tukagendana, twajyaga tubana tukaganira tukicarana, ariko ubu noneho ngomba kujya kwa Data, niho tuzabana byuzuye. Birumvikana ko iyo mvugo yari irengeje ubwenge bwa Mariya. Ntushake kungumana. Bavandimwe, rero nagira ngo natwe twemere Nyagasani aduteze indi ntambwe. Twemere ko hirya y'urupfu hari ubuzima, twemere ko ubuzima butarangiranye n'urupfu, kuko urupfu rwaratsinzwe burundu, kuko Yesu ni muzima. Mariya yashakiraga Yesu mu mva, ariko siho ari. Yesu arigenga, afite imbaraga, aragenda aho ashatse, arinjira inzugi zipfunze, kandi aho yinjiye hose haba umunezero. Yesu rero abwira Mariya ati ahubwo genda usanga abavandimwe banjye, ubabwire ko ngiye kwa Data ari we So, ko ngiye ku Mana yanjye ari yo Mana yanyu. Mariya rero aragenda abwira abigishwa ati nabonye Nyagasani, nimwumve n'ibyo yambwiye. Bavandimwe, iyo tumaze guhura na Kristo tujya kubwira abandi. Niyo mpamvu uyu munsi naje kubabwira ngo tubone Nyagasani. Nyagasani umubonye ntiyongera kwicwa n'agahinda, ahubwo ahinduka umuhamya wa mizero. Muri iyi minsi turazirikana uburyo Yesu agenda abonekera abo yakundaga n'abamukundaga. Yabonekeye abigishwa be, turabizi ko yasanze Thomas adahari. Yababonekeye inzugi zifunze bafite ubwoba. Ijambo rya mbere Yesu ababwira, arababwira ati nimugira amahoro. Nanjye ndashaka kukubwira muvandimwe ngo gira amahoro. Amahoro nguha ntabwo ari ayanjye, ntabwo ari amahoro ava mu ntwaro,
ntabwo ari amahoro ava mu butunzi ntabwo ari amahoro ava mu cyari cyo cyose ni amahoro ava muri Kristo. Kristo niwe uguha amahoro ye kandi ayo mahoro bavandimwe ni amahoro y'iteka ni amahoro adashira ni amahoro sekibi atabasha kutwambura. Ayo mahoro rero ni ukuri muyatunge muyakire kandi ntimuyagumane mwenyine mugende muyashyire umuntu wese muhura. Iyo tugiye mu misa abagize amahirwe yo kujya mu misa cyangwa abazagira amahirwe yo kujya mu misa ijambo rya nyuma padiri atubwira dusohotse tuvuga ngo nimujyane amahoro ya Kristo. Nanjye ndifuza ko umuntu wese waje hano muri izi nyigisho ajyane amahoro ya Kristo, uyajyane mu muryango wawe, uyajyane mu bakwiciye, uyajyane muri gereza, uyajyane mu banangiye umutima, uyajyane ahariho hose mu bawe bashavuye, uyajyane mu gihugu cyacu, uyajyane mu mahanga aho abanyarwanda benshi bari batabasha kuvugana, aho abanyarwanda benshi banangiye umutima, tubabwire ngo amahoro ya Kristo, dukingure imitima yacu Imana ivanemo imipaka yose maze amahoro ya Kristo aganze. Bavandimwe, nagira ngo kandi mbasabe turangamire umusaraba. Ntabwo ushobora kuvuga izuka utavuze umusaraba. Ndifuza ko buri wese arangamira umusaraba wa Kristo. Yesu Kristo yaradupfiriye. Ntabwo byari bimworoheye ku musaraba. Yabwiye Imana ngo dawe iki gikombe niba ubishaka gice kure yanjye ariko ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Uyu munsi nawe bwira Yesu uti nyagasani umusaraba wampaye ndawakiriye, suko mbishaka suko nabishakaga ariko kuko wabishatse ndawemeye. Ku musaraba Yesu Kristo yarababariye, nyamara turabizi ko yababaraga, yabizi icyuya cy'amaraso, yari afite imisumari, yarakubiswe, yaciriwe mu maso, ariko ati dawe babarire kuko batazi icyo bakora. Yesu yarababariye kandi yarababaye. Rero nagira ngo nkubwire ko nubwo wababaye Yesu agusaba kubabarira. Yesu agusaba ngo mubabare bwawe utange ubuzima. Yesu ku musaraba yatanze ubuzima. Mu gihe yari abambanywe n'ibisambo bibiri, kimwe cyaramutukaga kiti wakijije abandi ngaho natwe dukize nawe wikize, nyamara ikindi kiramubwira ngo nyagasani ngewe ungirire imbabazi unyibuke. Yesu ati uyu munsi uraba uri kumwe nanjye muri paradizo. Yesu atanga ubuzima, nagira ngo ngusabe nawe utange ubuzima. Nubwo waba warababaye ushobora gutanga ubuzima, ushobora gutanga ibyishimo, ushobora gutanga amahoro, ushobora gutanga imbabazi. Bavandimwe, ku musaraba habaye ibitangaza by'urukundo. Igisambo cyasabye imbabazi kinjira mu ihirwe ry'Imana. Nawe muvandimwe aho uri hose niba waranangiye umutima, saba imbabazi ubone Yesu, saba imbabazi ubone ijuru. Aho gutuka Yesu, aho kurangwa n'ibitutsi n'inabi, saba imbabazi urabona umukiro w'iteka. Ku musaraba kandi Yesu ati mfite inyota, mfite inyota. Yari afite inyota yawe munyarwanda.
yari afite inyota yawe mu gahinda kawe, yari afite inyota mu bikomere byawe, yari afite inyota yawe mu bubabare bwose ushobora kugira watewe wasigiwe na jenoside yakorewe abatutsi, yari afite inyota y'amateka yawe, yari afite inyota ibibazo uzagira byose. Yesu ngwino aguha amazi y'ubugingo bw'iteka, kandi umwe ayo mazi ntazongera kugira inyota bibaho. Bavandimwe, ku musaraba Yesu arakunda, aduha Bikira Mariya ati dore umubyeyi uzabaherekeza, dore umubyeyi wababaye utaravugije induru, dore umubyeyi wakiriye byose, azabatoze kwakira umusaraba wanyu abaherekeze mu kwemera kwanyu. Muhamagare Bikira Mariya mu bubabare bwanyu, ababaye imfubyi ababere mama wanyu, abigunze abaherekeze, abanze Imana adutoze kuyikunda. Kandi Bikira Mariya tuzi ko yababariye abishi b'umwana we. Yesu aramuduha ku musaraba, ntabwo Yesu yihugiyeho. Twebwe iyo tugize imisaraba turireba twenyine, ariko Yesu Kristo mu wabarebwe ku musaraba areba abandi. Bavandimwe, rero nagira ngo turebe Yesu ku musaraba. Buri wese nareba umusaraba we, ese aho ntiwaboranze gutwara umusaraba wawe? Aha, ese aho ntiwaba uwutwara winuba wiciraguraho? Ese aho ntiwaba uwutwara kuko wabuze kugira? Oya, utwara n'ibyishimo nibwo uzagera kuri Pasika, maze uririmbe Alleluya, Yesu yazutse, umubwire uti natwaranye umusaraba wanjye ibyishimo, none nyambika ikamba ry'abatsinze. Hahirwa abihangana bakageza ku ndunduro. Imbaraga rero z'uwazutse ziguherekeze, zigufashe kwakira umusaraba wawe, maze uhinduke intumwa ya mizero, kuko uzajya kubwira abantu uti narababaye ariko nabonye Yesu, nagiye ku musaraba ariko narazutse, nabonye urukundo rw'Imana, kandi urukundo rw'Imana rwaratsinze. Ariko ntiwazuka utanyuze ku musaraba. Bavandimwe, rero ndabifuriza guhekana imisaraba yanyu ibyishimo, mukayihekana na Kristo. Kandi Yesu Kristo yaratubwiye ngo umutwaro wanjye nturemereye, nimuze mbaruhure. Yesu Kristo rero ni muzima, kandi ubwo buzima arashaka kubuguha. Ntushobora guhura na Yesu ngo ukomeze uhagarare iruhande rw'urupfu. Ngaho murangamire maze akubere ibyishimo. Yesu Kristo awe yahuye nabo bose nyuma y'izuka rye yabahaye ibyishimo. Turibuka abigishwa ba Emausi uko tubisoma muri Luka umutwe 24, aho bahura na Yesu bakagenda baganira bakamubwira agahinda kabo, ariko bikarangira bavuze bati mbega ukuntu umutima wacu wari wuzuye ibineza neza igihe yadusobanuriraga ibyanditswe bitagatifu. Yesu yabaniye umugati abasobanura n'ibyanditswe bitagatifu baramumenya. Icyampa ngo amaso yawe ahumuke maze nawe ugire ibyishimo bisendereye. Reka rero ndangize mubwira ngo emera kubaho, kandi mwifurize kubaho, mwifurize ko wabaho uri kumwe na Yesu. Hirya y'urupfu hari ubuzima. Kandi nagira ngo nkubwire ko ijambo rya nyuma ari ubuzima. Yesu yaratsinze, Yesu ari kumwe nawe, Yesu azahorana nawe, kandi arakubwira ati ndi kumwe nawe kugeza igihe isi izashirira. Muvandimwe, niwumva ijwi rye ukamwakira, mukabana, uratangira amateka mashya. Nkwifurije rero umugisha w'Imana.
reka twiyambaze Imana kugira ngo iduhe izo mbaraga maze tubone Kristo watsinze ahasigaye agendane na buri wese maze urumuri rwa Pasika niruzigere ruzima mu mateka yawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Turagushimira Nyagasani, wowe wazutse ukazukana ibikomere byawe kugira ngo twereke ko ibikomere byacu dushobora kuba tubifite, ariko tukaba dufite umunezero utanga. Ndagusaba ngo uruhure abarushye, ndagusaba ngo uhoze amarira yabihebye, uruhure abapfakazi, uruhure impfubyi, uruhure abantu bose bashigishwe n'agahinda batewe na Jenoside yakorewe Abatutsi abumva ari bonyine. Ndagusaba Nyagasani ngo usure buri munyarwanda wese aho ari, umuhe amahoro kandi umuhe kuyatanga. Kandi Nyagasani Yezu, waduhurije hamwe kugira ngo muri iyi senakoro turimo uduhe imbaraga nshya tugende dukwiza amahoro aho gukwiza agahinda n'urupfu, duhamye ko uri muzima mu mateka yacu. Uze rero kuri uyu munsi w'impuhwe zawe, uzidusendereze maze duse nawe, dukore nkawe, kandi iki gihugu cyacu waduhaye cy'u Rwanda ayo mahoro yawe agisakaremo ubu n'iteka ryose, amina. Bikira Maria, mwamikazi w'ikibeho, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Murakabaho umugisha w'Imana.